mana yanje ntihagira ndogoya kandi ntihagira uremeraga kuko hari impamvu ibintera yambukije abisirahari inyanja itukura bigaragara nk'ibikomeye bageze hakurya miriya amashubije amaso inyuma ko yimanganya biramunana atangira kuvuga ibigwi reka nanjye mbivuge rero kuko ari ikimana yakoze none kwimanganya byarananiye yankuye mu magana menshi y'abanyabyaha magakiza kayo ku bintu bitari bikuri ibonye ko ndiho kwizerwa ingabire umurimo nkandi umukozi wanyikorera izina ryayo ikitwa niwe yitse ku mfubyi n'abapfakazi ikabatunga ikabagaburira ikabambika udafite ashingiye na rugero ntijya imwirengagiza urugamba rukoma arayitabaza ikamutabara uzanye ibyo rumbaze nzabikubwira hari ibyo yankoreye mu gihe gitambutse maze kumutungo wanje ubwo buzima numvaga ibyari byo bugingo ariko mu byukuri nari narabuze amahoro inkura ku cyavu ubundi kumwe n'ibikomangoma ureke tuvuge ibigwi by'Imana yera